Mana Faustine twagira mungu kongera kwemera kuza kuvugana ni kondera info. Uyu munsi rero turavuga ku bintu bitatu. Turabanza tuganire ku makuru avuga muri iki gihe. Turaza no kuvuga kuri gahunda ubu ngubu iriho ya Leta y'u Rwanda n'amahanga ndetse ijyanye no kwibuka. Nyuma turaza kuvuga ku bya politiki n'amashyaka. Nkaba rero mbifurije ikaze ku ikondera info. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Reka mubwire abatwumva, mubwire n'abatureba ko mbashima cyane. Kuba mwarampamagaye mukambwira muti muri iki gihe ni byiza ko waza ukagira icyo utubwira. Kubabona rero birashimisha. Ariko ngabanyira ngo mbabwire ko mumpaye n'umwanya mwiza. Uhira ngo mbone ubwo uko ndamutse bene wacu b'abanyarwanda ari abari mu gihugu. Arabihugu bahungiyemo cyane cyane nk'abari bari mu mashyamba hanyuma n'abandi bari mu bihugu by'Uburaya, Amerika, Nouvelle-Zélande na Australia bose bari bamenya ko turi abanyarwanda kandi ko dukunda no ko tubakunda ku cyo tugamije ari uko twese twazahurira u Rwanda. Nyakuba Faustine rero muri iyi minsi haravuga uruzinduko rwa Perezida Paul Kagame, Perezida w'u Rwanda ngo uzasesekara hano mu Bubiligi aje mu nama izaba guhera ku tariki ya kabiri z'ukwezi kwa kane kugeza ku ya kane z'ukwezi kwa kane muri mwaka wa 2014. Urwo ruzinduko rwa Perezida Paul Kagame mu rwiteguye mute? Uko turwiteguye ni kimwe n'uko twiteguye urugendo yigeze kugirira i Paris. Ngira ngo hari mu mwaka wa 2013 hari niba ntibeshye. Urwo rugendo rero ngira ngo abanyarwanda benshi bararuhagurukiye cyane, baruhagurukira rwateguwe neza, rwateguwe n'amashyaka cyane cyane ariko ntabeshye amashyaka yari yarigizemo uruhare n'amashyaka FDU na RNC natwe tuboneraho. Nkaba rero nibwira ko uruzinduko rwa Perezida Kagame ariko bagiye kumwamagana ntabwo bagiye kumusanganira nka perezida w'igihugu. Nuko utatumye ndangiza. Uri mukamwibwira ko twajyayo ngo tugiye kumwakira. Twebwe ntabwo tujya muri Rwanda Day. Nuko uvuga ko twaba tugiyeyo tugiye kumwamagana. Nibyo bita mu Kinyarwanda cyane abato gutsindagira imihanda. Imihanda ya hano mu Bubiligi cyangwa hano mu Rusere tuzayitsindagira bitinde ariko tumwamagane. Ndagira ngo mvugeho ikindi kintu. Biratangaje cyane kubona abaprezida bo mu bihugu nk'ibi ngibi ngira ngo hari n'abami bashimishwa no guhamagara Perezida Kagame. Mu Bufaransa na Perezida Hollande nawe yavuze ko ngo amushaka. Mbonye mu binyamateka bandikamo ko Ministre wa Cooperation witwa Mabile cyangwa Labile je m'excuse nawe yabonanye na Perezida Kagame yaramushyiriye ubutumire yahawe na Union Européenne kugira ngo azazino. Ubwo butumire yabutanze kandi ari kumwe na komiseri wa Union Européenne. Birumvikana ko muri protocole niyo batumiye abashefu d'etat bo muri Afurika, ni ukuvuga abayobozi b'ibihugu bya Afurika, Perezida Kagame na bataburamo. Ariko ubundi ngira ngo bagombye kujya basa naho bamwihorera kuko Kagame urebye ibintu yakoze muri kariya karere n'ibyo agikora ubu. Reka duhagarakire gusa kuri ibyo bita M23 cyangwa se M23. Ni ibintu bikomeye cyane. Ntabwo twirirwe tuvuga ibyo byakibeho, tuvuze ibyo abaperezida babiri bapfuye, tuvuze ibyo abanyarwanda biciwe muri Congo, tuvuze ibyo mapping report ivuga ko ibyo bintu bigomba kubazwa, ntituvuzwe ibyo kuniga bakaregeya, tuvuze ibyo guhusha bamwe ashaka kongera kurimbura. Yemwe natwe tutiretse kubera ko duhigwa bukware. Ariko umuntu bagahumiriza mu maso ngo aratumiwe ngo naze ngo yazanye amajyambere. Ayo majyambere yazanye se abantu bashira ni majyambere iki? Amajyambere y'abaruta amajyambere y'abantu nayahe? Amajyambere atuma abantu baticara mu gihugu cyabo ngo banezerwe, ngo batekereze ko ejo hazaza abana babo baziga, abantu bazagira amahoro mu gihugu, aho bahutu n'abatutsi ngo babane. Ayo majyambere yabatumariye iki mu by'ukuri? Yabatumariye iki cyane cyane twebwe turi hanze? Ayo majyambere tudashobora kugenda ngo tunosheho, tumve, tunezerwe. Rero bo ngo ni ukuza
noneho mu gategeko butama amajyambere tukayabahaho ntabwo dushaka amajyambere duhabwaho turashaka amajyambere tujyamo natwe tukagira icyo tuyakoraho reka rero ndangiriza ngaho kurangiza kwanjye nuko ibyo gutumira Perezida Kagame mu bihugu nk'ibi ngibi agahabwa tapi ruje hari abantu bameze nka Bagbo bo bari muri prison hari abantu bameze nka Charles Taylor bari muri prison abo bantu ntabwo bakoze ibyaha biruta ibya Perezida Kagame nkabonize ko na Perezida Kagame kuko mu byukuri abayumva amagambo tuvuga kandi nawe arabizi nta bintu tumutwerera ibyo kwica ba Perezida babiri ntabwo tubimutwerera ibyo kwica abanyarwanda ntitubimutwerera kuko nawe yarivugiye ati ndababaye cyane kubona ntarabishe ngo mbamare ibyo si igihe wabivuze ejo bundi bica umuntu bakoranye banywanye bakoranye mu biri Kampala ari bamaniye ko bombi bakoranye ari Perezida undamunekera ku isi yose no mu gihugu urupfu yapfuye wararubonye kandi we yivugiye ibigwa avuga ati naramaze mwice yabugira imbere y'abazungu ati nashakaga kumwica ariko si igihe wamwishe biriya bintu n'amahano utumiza umuntu nk'uwo nguwo ukamubwira kujya hafi nako akajya mu bandi ba chef d'etat avuga ko nawe ari umwere rero ndabonye bavuga ngo Perezida Kagame ngo azaza ngo na wundi wo muri Zimbabwe ngo nawe azaza Robert Mugabe abantu bashaka kugereranya Robert Mugabe na Perezida Kagame barasetsa cyane uti kuki Robert Mugabe abazungu cyangwa se ibyo bita community international bavuga ko ngo nta majyambere yazanye ariko Robert Mugabe nta bantu yishi nka Kagame ayo majyambere ntakaboneke mu gihugu icyo ari cyo cyose iyo yibakirwa ku magufa no ku maraso y'abantu nibyo nyibyo nashaka kuvuga ariko biragaragaza yuko nubwo mukomeza kugenda muvuga ubugome bwa Perezida Kagame hari abashobora gukeka ko atari byo kuko ibyo bihugu bikomeye harimo ndetse na nibihugu byose by'Uburayi biteranye n'ubundi bikomeza kumutumira ubwo murumva se ibyo bihisha iki nimwe mubeshya nawe nibo bibeshya oya ntibishoboka ko tubeshya turabeshya zuhira ngo bitugeze kuki ko ari byo njya mbwira abo bera binahangaha bamwe bitwara uko batari ngo ni ngo bize ibyo bita anthropologie abandi ngo bize ibya sociologie abandi ngo bize amateka abandi ngo n'abanyamakuru nta muntu numwe warusha abanyarwanda bene igihugu kumenya igihugu cyabo kumenya ibyo bashaka n'ibyifuzo byabo none rero kubiteraho nkanjye kuva muri 59 njya mbibwira abantu kugeza magingaya sinshobora kugoreka ururimi nsobanura amateka y'igihugu cyanjye ntabwo rero abantu bamutumira baturusha kumenya akababaro k'abanyarwanda icyo babikorera nawe urakizi ngo muri 94 ibyabaye mu Rwanda ngo ntibatabaye bahora rero bamufata mushwari bamuhanagura ngo amarira amarira ngo y'abantu bapfuye ngo ko batatabaye ayo marira bamuhuza natwe niba yaduhozerega ariko ndidushaka ko yaduhoza twica abantu twebwe hanyuma ngo baduhanagure abantu babicanye inongire misubiremo nta mwicanyi ugira ubwoko nta mwicanyi ugira ibara umwicanyi n'umwicanyi wari we wese kuvuga ko batandukanye bicanyi bamwe bagahozwa ndetse bakogezwa bakaba ibihangange ku isi abandi bahigwa buhongo mu mashyamba ya Kongo ibyo bintu biteye agahinda nka rero nyewe mu minsi iza ngira ngo nuko tugomba gukora isesengura tukamenye icyo bita iyo communauté internationale n'ikintu ushaka muri kariya karere ntabwo dushobora gukomeza gutezwa abantu batwica badusanga mu buriri badusanga hanze baduhiga bukware baduhiga buhongo dufite igihugu cyacu ngo nitukavuge uvuze Kagame ngo bavuze igihugu none uvuze Kagame agomba kwishwa kubera ko yavuze igihugu ibyo ni ubyivuye yavuze ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa ngira ngo ni ukwezi kwa mbere ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka w'2014 yagiye ahantu hari abantu bihaye Imana bambaye reka sinakubeshye ya myenda yabo ya kiliziya bayinekereje bumva umuntu atukana yifuriza no abifuriza no kwica bakajya bakoma mu mashyi biriya bintu n'amahano mu gihugu rega njye mbona u Rwanda rukwiye kugangahurwa abantu bagapfukama bagasenga ariko bakirinda abanyabinyoma baza babeshye ngo nibo babasengera kandi babateza abicanyi amagambo nayo ngayo icyo bamushyigikiraho reka nongere mbisubiremo byumvikane bityo baravuga ngo ntitwatabaye ubwo tudatabaye tugomba guhora tumuhoza iryo hoza ry'umuntu umwe ntacyo ritumariye ntibakabishye ngo n'abatutsi bahoza abatutsi barigorewe barishwe n'abari ubu ngubu zo kuvuga ko Kagame hari icyo abamariye cyarenga icyo abandi babamarira icya kabiri ibintu biri hariya muri Kongo mwese murabizi ababifitemo ubushobozi
niba bifitemo inyungu ni ibihugu by'Uburaya ni ibihugu bya Amerika. Kagame rero ngira ngo yasinyanye kontra nabo ati igihe cyose nzaba mpari nzica nzakiza ariko Kongo muzayipakurura. Kimbona ari ibyo ngibyo ibinyibyo ko ari bibiri. Ni uvuga ko Kagame gifite agaciro kuri rubanda nyamwinshi no kuvuga ku mahanga no ku Burayi kuri Amerika aracyafite agaciro. Ibya rubanda nyamwinshi byo nyine barotumye nk'inyagatwenge. Ngewe ndabona ibya rubanda nyamwinshi nta n'agaciro we abifite. Abafitiye afitiye abantu bake birwa bonka Afrika bagashaka kuzayikamura igasiga itetse. Ubukire buri muri Kongo nta kindi gihugu kiri muri Afrika muri ya mugabane gikize nka Kongo. Kongo ifite diamant, Kongo ifite cobalt, Kongo ifite uranium, Kongo ifite umuringa. Nuko ye ndibwa ko ibyumbaza ari kwigiza nkana kugira ngo mbone uko mvuga ariko Kongo ifite ubutegetsi bwa ifite umuperezida ifite inzego zishinzwe kurinda ubutaka yereka rero no ngusubiremo amateka wenda numva je nzise mvuga ko nayabayemo muri mwaka w'1996 nari umwana ariko nabona umwana wo gutumutsima niko bavuga nakundaga rumumba n'ukubera amagambo numvaga avuga yuko abantu bagiye kuzamererwa neza ubukoloni nibuvaho Lumumba baramwisha yapfuye ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa mbere mwaka w'1961 yarataramara umwaka ategetse Kongo bamusimbuje umuntu wahoze ari umukarani we umunyamabanga w'ibyo bita secrétaire particulier aramusimbura bagira bwangu bamuha no kuba umusirikare uwo muntu yategetse imyaka 31 ntabwo yategetse kubera ko yari afite ubushobozi yategetse kugira ngo atange igihugu cya Kongo bakomeze baki bagikamure kandi kuko yarabikoze ariko urupfu yarangije bararubonye none rero muragira muti niba afasha biriya bihugu by'amahanga we niba afasha biriya bihugu by'amahanga ni ukuvuga ko gikomeye cyane iyi mikomerere ya Kagame buriya azayibona mu minsi iri imbere nta mwirabura abazungu bashyigikira ngo azaveho neza iyo bibaza kuba ibyo mu butuna wawe yaravuyeho neza nkaba rero nibwira ko yakomeza kubashyigikira nawe azabikiriramo bagakona mu butu yari yarakize nakagabo ngubu ntabwo ari umuntu umwe mu bakene uko yaje mu mwaka w'1994 ibyo yari afite zibyo agifite kandi ibyo afite so kuvuga ko bivana mu mushahara ahabwa n'igihugu hari ukundi nawe abigenza nkaba rero nibwira ko kariya karere cyane cyane reka mbwira urubyiruko abana bafite imyaka 18 kugeza ku bagabo umuntu yakwita ibikwere bageze ku myaka 50 bagomba guhagurukira rimwe niba bariza za university bakamenya ko uwize university wese yayiga muri Afrika yayiga hano abayerekanye ko ufite ubwenge ariko ubwo bwenge butari mu kurengera ibihugu byabo ngo bumve ko abo bantu bigize bakagarara bagomba kuvaho bakareka gukomeza kubica no kubiba byaba ari igitangaza cyane nibahagurukire rero ntabwo twumva ko abantu nka Kagame baduteza abazungu ngo bahagaritse jenoside gusa akaba aribyo byonyine byonyine ngo bahishe icyubahiro mu karere nka Karuye bakica bagakiza bakiba bagahembwa bakavugirizwa ingoma bagahabwa tapi ruje ibyo bintu bimaze kuramirana nabo babafasha babyumve ko atari ko bigomba kumera ibintu bigomba guhinduka erega Perezida Kagame aje mu nama ikomeye cyane inama bavuga mu rurimi rw'igifaransa ifite impuzamatsiko yitwa ngo investir dans les personnes pour la prospérité et pour la paix ubwo ngenekereje ngo ni uruhare rw'abantu mu kwimakaza umutekano n'amahoro ibyo nyine je urumva nta ruvugiro mfite kandi ibyo mvuga ubu ngubu ntabwo ari ibintu nimba naje nateguye ni ukubera amateka nabayemo wenda singa soma n'ibi n'abantu bahoze ari abagabo abantu nkunda kwibuka cyane nabo nk'abo barumumba nkibuka n'abantu bitwa banguruma urupfu bagiye bapfa bishwe n'ibi bihugu bivuga ko ngo bishaka ko ngaba umutekano ngo bikaba n'umukire cyangwa ibyo guteza imbere ibintu n'ukubeshya birabura rero bababeshya ari uko batubwira ibyo nagiye mu matora mwaka w'2023 abazungu bamwe ndashatse kuvuga amazina mu bihugu bikomeye ngo nous préférons la stabilité dans la région et la sécurité dans le pays le Rwanda au lieu de comment en place d'une démocratie chaotique urumva byo bintu bashaka kuvuga ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ko Kagame mu karere
azana stabilite ababishye kandi ababishye nabo babazi ko babishye gukubo bakomeza kumurengera icya kabiri ngo razana na security mu gihugu ari ga security si kuvuga ko iyo ntambunda ziraswa cyangwa ngumva induru y'induru ngo hari security security ni mu mutima security ni wawe yo wumva ko bavuze kagame ugahinda imishitsi waba ufite foto yo mu rugo ugasohoka uti singiye kuvuga atanyiyumvira umubyeyi ibyo bintu n'amahano ariko kubwira abaturage bose bakaza bagakoma amashyi yagiye gutorwa bata abaturage baramukunda abanyarwanda nabo nubundi bwoko nubwoko bw'ubwoba nubwoko bw'inkunda rubyino nubwoko bwamenyirijwe guhakwa nibyo abari bazi guhaka nabo bazi uko bahaka abo banyarwanda ubundi bintu byari kwiye guhinduka imyaka ibaye 20 duhamiriza dukoma mu mashyi tukihenda ngo ubutegetsi twavanyeho bwa Habyarimana ngo bwari bufite crise de personnalité crise de personnalité no kuvuga kwambaza ikiremwa muntu kiri ku butegetsi burutu bwa Kagame babona hehe aravuga abarumyarwanda bagahinda imishitsi akica abantu bose bagacaceka ibyabaye muri Kongo igihe gishize warabibonye baravuze bati president Kagame yitabye imana abagiye mu muhanda s'abanyarwanda abagiye mu muhanda n'abanyekongo niba ataragiye mu muhanda asurukundo bamufitiye singiye kurondogora none se nk'ubu muri ababwira bamutumiye mwababwira iki wenda ntibumva ikinyarwanda ariko bashobora kuba bafite nk'abantu babasemurira ababatumiye bazicirana nawe mwababwira iki ariko mugira ngo nari nabivuze icyo tuzababwira ni ukujya mu muhanda imihanda tukayitsindagira tukamwamagana ndavuga abatumiye president Kagame ububiligi iyo Union Europeenne abo bafaransa bashaka kumutumira aba bamutumiye kuza mu bubiligi mwababwira iki amagambo navuze imenye haratumvikana kuko nabonye kumyavuze mu kinyarwanda mu byukuri ntibayumva ubundi ruko bisanzwe abantu bari muri politique bo bakunze kuvuga ngo no gukora memorandum se n'indi zisoma abantu bakunze kwibeshya cyane bakazana n'ibifurazi bimeze nk'ibya Voltaire n'imeze nk'ibya Jean-Jacques Rousseau n'ibya ba Montesquieu bakarundamo bakagira ngo barabisoma ntawe ubisoma je numva ko aho ibintu bigeze ni ugukora ini politique active ni ukuvuga ko tugomba kujya tumena des actions politiques ikintu nemeraje ni manifestation kuba batumiye abantu bakajya imbere yabo bagashaka umunsi kuko ino hari demokarasi bakabwira polisi ko bagomba kuhajya byaba na ngombwa bakazamara ukwezi nabo nibyo gukomeza gukinisha abantu bakwazi kwandika ibifaransa bandika poezi ntacyo bizatugezaho imyaka ibaye 20 ntawe uhagana ko jenoside itabaye ariko ntabwo abazungu bakomeza kwitwaza jenoside ngo ntibatabaye kugira ngo bakomeze bibe baduteze n'abantu batwica iyo murakoze rero muvuze jenoside ubwo bitujyanye ku ngingo ya kabiri tugiye kuvuganiraho muri iyi minsi haravugwa nyine cyane kwibuka wagira icyo bivugaho kwibuka ni ngombwa kubera ko ibintu byabaye mu Rwanda ntabwo byari byarigeze bihaba kwibuka ni ngombwa kubera ko abanyarwanda benshi bari mu gihugu yewe n'abari hanze ntawe utarapfushije uwe yapfushije inshuti utarapfushije inshuti wenda yapfushije undi muntu bashobora kuba bafitanye icyo bafana akaba ari ngombwa rero ko babibuka koko kubera ko abo bantu bapfuye mu bihe bidasanzwe hari abavuga rero ko uko kwibuka kugenerwa igice kimwe cy'abanyarwanda ko ngo abari mu bwoko bw'abahutu bo bahize mu cyunamo yaba ari gahunda ya leta mwaba muzi iyo ntabwo ari gahunda ya leta reka nkubwize ukuri ibingibi tuvuga ni ibintu bikomeye cyane kubera ko ari ikintu nkunze gutekerezaho ni akababaro k'abirabura ku isi cyane cyane abirabura muri Afurika kuva ngira ngo mu myaka y'1450 na abaporutugiye bamaze gufata hariya ku ruhande bagenda bakikiza Kongo bamanuka za Gine bakaza bakikiza Kongo kugeza igihe bafite za Angola abacakara barafashwe abahutu abanyafurika barafashwe bagirwa abaja batwarwa mu mato abajyana muri Amerika abajyana muri teaturwa twahariya muri Atlantika nka za Martinique n'ibindi nk'ibyo sindambirano ubuja mu by'ukuri bw'abirabura bafashwe nk'inyamaswa bafashwa kimwe ni
n'indogobe zihinga imirima barahinga bahinga amapamba bahinga ibisheke bahinga iki byose byo kuziburaya ibintu by'ubuja byacitse bivanyweho na Lincoln muri Amerika muri mu kinyejana cya 19 cyenda gushira birangiye abanyaburaya barongeye baraterana bateranira Berlin mwaka wa 1885 bati duciteka ubwo bavanyeho ubucakara bwo kujya tubohereza muri Amerika noneho reka dufata ibihugu byabo tubibyaza umutungo nabo ubwabo tubahake kandi tubumvishe niko byagenze ubu rero muri iki gihe ku kibazo cyawe ibintu bya genocide ni ibintu biri muri cadre y'icy'umuntu yakwita neocolonialism urumva n'ubundi bukoloni bushya utari ubukoloni bwo gukuramo ubukire gusa muri kuri kontina ariko no kutwigisha kwitwara nkabo iyi jambo za genocide mu kinyarwanda ntiribaho byabyo byose ntabwo abanyarwanda bashobora bahimbye noneho irindi ahubwo abanyarwanda n'abahanga bahimbye genocidaire muri 1994 ntabwo riri ari jambo ryabaga muri dictionnaire none rero uragira uti bamwe baribuka abandi ntibibuka nicyo kibazo cyabo ntabwo uri umunyarwanda ubabuza kwibuka aba babuza kwibuka ni abazungu babizanye twebwe nk'abanyarwanda uwo ari we wese wapfuje yagombye kwibuka uwe ndetse tukabigira itegeko mu gihugu cyacu yaba umuhutu yaba umutwa yaba umututsi iyo ni uko mbyumva ariko abazungu babwiye bari ku butegetsi ko atari ko iwabo bigenda ko ikintu cyitwa genocide ari ikintu gikomeye cyane noneho banababwiriza ko kugira ngo bisobanuke neza kigomba kugira umwihariko ikitirirwa abatutsi gusa kuko nk'ino mu Bubiligi hari urwibutso ruri hariya muri commune ya Woluwe Saint Pierre urwo rwibutso bita urwibutso rwa genocide mu Rwanda ariko urwo rwibutso rukaba rugirwaho n'abaturutse kuri ambasade ariko hakaba hari ikindi gice kitarujyaho nk'uko Matata akunda kubivuga ndetse abantu bakajyayo rimwe bakabafunga bakanababuza kurugeraho ibyo ngibyo urumva abantu bajyayo nubwo leta yabuza kujyayo kubera leta se nibabuza yewe numva hano ni igihugu kigendera ku mategeko abantu bajyayo babana ngombwa niba leta ifite abasirikare bayo yazanye hano bakemera bakabamena agahanga tuvuge ariko bikajya mu mateka bikajya no mu binyamateka ntabwo byumvikana ko abantu bazajya bavirwana ngo baje gutegeka hano babuza abantu kujya ku rwibutso reka tuvuge mbese ko urwo rwibutso ari uko ruteye ngo ambasade niyo igomba kurigiraho uruhare ikagenga abajyayo n'abatajyayo kuko ikibabwira se ko njye ntajyayo ngiye kwibuka abatutsi bapfuye n'iki ni ukubera iki ngo kuko badahuje umunsi ngo bamwe bajya ku itariki ya 6 abandi ngo bakajya ku itariki ya 7 ibyo ntacyo bivuze ku itariki ya 7 n'iya 6 ngewe sinumva icyatumye baratoranije iya 7 ntibatoranye iya 8 ku itariki ya 7 abantu batangiye gupfa ntabwo ari abatutsi hatangiye gupfa abantu muri opposition biza gufata intera noneho abantu bumva ko bagomba no kwica abatutsi gusahari icyo kintu rero ndagira ngo nyumvikanishe neza abantu bari muri opposition barwanya ubutegetsi bwari buriho ntabwo bari abatutsi reka nongereho gusa abantu bafashe icyemezo cyo kuvuga ngo barwanye abantu bari muri opposition ntabwo bigize barengera abahutu bari muri opposition ikindi sinyiriwe ngaruka ku mibare abantu bararaza bati hapfuye abatutsi miliyoni imwe nta yari iriho mu Rwanda y'abatutsi abandi bati ni 800 byose n'abazungu babyanditse ntugiye ngo umunyarwanda babyanditse barangiza rero bati tuzajya twandika ko ari genocide tutsi gusa ugashyiraho akadomo ahubwo si ibyo byaje ryari kugira ngo bavuge ko ari genocide yakorewe abatutsi ibyo byaje bite ibyo ngibyo byaje gahoro gahoro kuko njyewe ni muri guverinoma twavugaga itsembabwoko n'itsembatsemba byemezwa bityo bukeye kuva muri 1994 ngira ngo nari maze kuva muri iyo guverinoma ibintu birahinduka ngo n'itsembabwoko gusa iby'itsembatsemba bivaho bukeye iby'itsembabwoko ubu byaje guhinduka itsembabatutsi gusa ku buryo nta n'amezi abiri yari yashira ejo bundi babijyana muri nation ziri muri conseil de securite bandikaho ko ari genocide tutsi et le massacre ariko tutsi nibanze kugaragara iyi ntambara rero yo kurwanira abapfuye iteye ubwoba sinumva igituma umuntu w'umuperezida w'igihugu yemera ko abantu barwanira abapfuye utegeka igihugu nagitegeke adashyiramo ibyo bintu by'amoko
ngo aje mu bazima aje no mu bapfuye abantu nibibukire umunsu ni nayo mpamvu numva kugira ngo abantu bazashire hamwe iyo yaba ikintu cyambere kugira ngo bagire bimwe bitanga ubwiyunge butabonetse muri imyaka 20 ariko komeza kubesha bishya umuntu avuga ngo ararengera abatutsi ngo kugira ngo barengere ngo bizajya avuga ko genocide yabaye ari y'abatutsi kugira ngo noneho ngo genocide y'abatutsi ngo imere nk'iy'abayahudi muri kariya karere biteye isoni gusa ntacyo nabona mvuga reka buretse gatumaza ndangiza kuko ibintu mvuga hano ntabwo ari ibintu byoroshye mbivugira wenda ko nagiye mu mashaka ikindi mbivugira ko ndi na mukuru ikindi cya gatatu mbivugira ko n'amateka y'u Rwanda nyazi nayakurikiye ubu ngiye urumva nzajya nibuka bene mama cyangwa bene data n'abakomokaho kugeza ku bibondo byapfuye bifite amezi atatu nzajya mbigira nti ubwo rero nuvuga ko jyewe ntashobora kujya ku rwibutso ngo kuri muri we uriwe Saint Pierre igihe nshakiye kubera ko ntazanywe n'ambasade ibintu biratangaje abanyarwanda utaragize umututsi w'inshuti yamugizeho umuvandimwe mu kinyarwanda ni ukuvuga cousin cyangwa se ibindi abo bantu bararonguranye bakoze enquête ngo barashaka kureba umututsi pur ntabwo bazabona mu gihugu ntabwo bazabona wenda bazabona abantu bameze nka Perezida Kagame babone n'abandi bantu bameze nk'umwami Kigeli mbese babone bamwe bitaga ngo la noblesse bari ibwami gusa ariko abantu b'abatutsi b'abatindi bahingaga abandi bakaragira inka za rubanda kimwe n'abahutu b'abatindi nabo bari abacakara hano hirya abo bantu bagiye barungurana ntabwo bagiye kureba iby'amazuru cyangwa se ngo barebe iby'ibimero bararunguranye kubera ko imirimo bakoraga yabahuzaga kugira ngo babane ibyo bintu rero bacengeje mu bantu batandukanya ntabwo kiriya gihugu kizategekwa harimo iyo politiki yo gutandukanya abapfuye ugatandukanya n'abazima dore mbivugiye hano ntabwo bizashoboka kuko hameza birarashize hari urumuri ruzenguruka mu gihugu urumuri nyine rwitwa rwa genocide mu rwego rwo kwibuka ndetse n'amanama hirya hino cyane na hano i Burayi amanama ni mu rujya n'uruza nkamwe umuntu yavuga ko iyo genocide nubwo atagira ijambo ry'ikinyarwanda iyo genocide mu Rwanda yatangiye ryari reka rero tujye mu mateka yewe nyambwira abantu ko niga muri college de Saint André abantu bita niba ari gacururo cyangwa hirya yaho nyize kubona amazu ashya abantu bavuga ko ari abahutu batwikira abatutsi ikindi numvise ni ibintu byaberaga ibwami bavuga ko hari abantu bakoze ingabo z'umwami nabo bajya ku misozi bagenda bica abantu bita abaporosoma ibyo bintu ni ibintu byabayeho ntabwo twabihakana abantu kuko barapfuye abandi barahunze ariko muri 59 nta muntu n'umwe wahamya ko hapfuye abatutsi gusa ikibazo rero nuko bakubwira ngo genocide ngo yatangiye muri 59 abandi bati si ibyo gusa genocide yatangiye yakurikiyeho no muri 63 biratangaza cyane ko ibyo muri 63 nigaga muri groupe scolaire hari umuzungu nabonye akora témoignage witwa Viomain yari yaje kutwigisha igifaransa i Butare bikiye abana bamujyana ahantu ibufundo kuko habaye ibintu bikomeye cyane ariko nuko inyenzi 63 zishe abantu batabaze babahutu mu bufundo abahutu nabo bisha abantu mu bufundo kimwe nuko abantu bapfuye muri kariya karere k'Ubugesera nkamwe wenda bato tuvuye ntabwo mwumva ko inyenzi zaje zigashinga idarapo rya mbere mu Bugesera aho bita Nyamata zikaza zikagera kuri ku kiraro cya Kanzenze kuri kilometero 12 ugi Kigali kugira ngo abantu bari mu biro bavuga ko bakorera leta icyo gihe bakire bakizwe n'abaparakomando babiri ni ukuvuga ko mu by'ukuri igihugu cyari cyafashwe ibintu byabaye muri 63 rero keretse uwazasoma inyandiko yakozwe na Makuza yahoze ari ministre nibagiwe irindi zina rye ry'Ikristo ibyo ari byose si ngombwa kumenya izina rye ry'Ikristo yitwa Anastase Makuza
ibyo bintu muzabishakiye muzabisome niho muzumva ko harimo ibimenyetso byinshi cyane byerekana ko ibyo abantu bivugira cyane abana nk'ubu ngubu birababaje kubona abana babacungizamo amatwara yuko abahutu arabicanyi babije 59 babica 63 babica muri 72 na 73 barongera muri 90 muri 90 naho bibaka 94 bibakarusha biba kaminuza ya genocide tutsi ubu niho tugarukiye yuvuga rero ngo yatangiye gihe iki giye wiyunzi iyunzi niyo muri 94 uti impamvu ni iyi abantu bahize abatutsi nk'abahiga inyamaswa kugeza mu bishanga bakagushakisha kugeza bakuvaniyeyo bakagutemagura ikintu kwabihakana ni ukuvuga iki rero mu Rwanda habaye ubwicanyi yewe numva ko akarusho cyangwa se kwibasira habaye ubwicanyi bwibasiye abatutsi ariko si ukuvuga ko abatutsi batapfuye ibyo rero kuba ari genocide byo simbihakana ariko kubona abantu bashaka kuhigira monopole yabo ukashaka no kugira ko gushaka kubwira isi yose ko ari wowe ufite monopole yo kubabara wenyine kundi atababaye biteye agahinda reka rero ndangirize kuri iki wowe ushaka kumenya ngo habayeho za genocide ngo nimvuge iyunzi ngiye nkubwiye ko iyunyizi y'abatutsi urayizi rwose noneho se reka nkubwire ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2010 haje iki wowe ni ubikurikira hasohotse raporo ivuga iby'abantu 200,000 baguye muri Kongo iyo raporo yitwa ngo ni mapping report yavugaga iki yavugaga ko abasirikare ba Kagame na Kagame ubwe yisha abantu muri ako karere ka Kongo yica abanyarwanda yica n'abanyekongo baravuga bati ibi bintu by'ubu bwicanyi burakaze biramutse bigiye imbere y'urukiko nabyo ni genocide nakundi byagenda none umuntu arigaramiye ahubwo ari rwari we utanga za genocide uko zagenze mu gihugu cye nawe yarazikoze muri Kongo yaravuze ngo iyo raporo ngo bazayishyire muri trash no kuvuga ko jugunya muri poubelle ko nta gaciro ifite nagira ngo nangirize ahangaha yewe nuko mbyumva ibyerekeye na genocide mu Rwanda genocide y'abatutsi warayibonye urayizi ariko y'abahutu ntabwo uyizi urashaka kuvuga ko hariho genocide ebyiri oya bivuge neza bisesengure neza oya kukuvuze ko y'abatutsi yo warayibonye guhera muri 94 ariko ko y'abahutu ari raporo wasomye yo ya mapping report yo irabihamya ariko iya genocide yo mu Rwanda igituma yemerezwa ni iki ntabwo reka nongere mu bigusesengure s'abanyarwanda bayemeje yemejwe n'abazungu byo mwita communauté internationale ishatse kwemeza y'abahutu ntabwo yabitindaho nabyo yabikora habuze iki se nyiri ngo yemezwe nuko wenda tutabisaba mwese ntabwo mwagejeje kubisaba nabisaba se ndi genyine kubisaba nababwiye ko hagomba kuboneka za action politique reka dufatiye mapping report kuko iyo ni yigaragara ibyerekana yerekana ko hariho habayeho genocide ebyiri niba zitaranabeye no mu gihe kimwe navuze ko ibyo twitaga ngo itsemba bwoko n'itsembatsemba abahutu nabo barapfuye ariko noneho hariho raporo yerekana ko habayeho genocide y'abahutu dukora iki se kugira ngo natwe byumvikane ko bapfuye nayo ikaba genocide ikindi cya kabiri nakongeraho ni icyo ngicyo cyo kuvuga ngo abantu ngo bagomba kujya bibuka ko abatutsi aribo bapfuye gusa tuzi neza ko n'abahutu bapfuye bagapfa muri 94 bagapfa muri 96 amakamba agasenywa bitarigeze bibaho mu mateka ya Loni kolo ritanga uruhusa rwo gusenya makambi abantu bakicirwamo abashoboye gucyurwa bagacyurwa nk'inyamaswa abashoboye guhunga bagahunga nabo nk'inyamaswa bakagwa muri ayo mashyamba iki ni cya kabiri cya gatatu umuntu yakongeraho niki abantu barapfuye ikibeho ubu baze ngo habayeho genocide zingahe reka rero noho nguhu urugero nyarwo nkubwire ko na genocide y'abahutu yabayeho ni byabereye ikibeho uti impamvu bivuga gutyo ni iki nuko Srebrenica hano muri Bosnia hapfuye abantu 600,000 iteka urwibutso rwa genocide aho hantu baragenda nabo bakibuka ni ukubera iki abandi batibuka 800,000 byaguye hariya ikibeho ni ukubera iki kubera ko ari abahutu aho icyo hose hari urwibutso ruhubatse
kugise rutahubakwa ahubwo iriga yewe muri iki ubusu kubwira abatwumva n'abatureba amagambo nka yanga yange ngo mbiye kuyavuga nyabwira Kagame rwose ntabwo numva ukuntu Perezida Kagame ashobora kuyobora igihugu ashingiye ku binyoma ashingiye ku bintu byo gukwepa ashingiye ku bintu by'inzangano ashingiye ku yabeshya abazungu ko batuza ariho bapfuye bonyine tuza abantu batwikiwe muri za Bretumo tuza abantu batwikiwe mu ishyamba rya Nyungwe tuza abantu baguye muri Kongo tuzi n'abantu bajugunywe mu migezi kugeza igihe bamwe bagereye muri Lake Victoria twe abanyarwanda nitwe tuzavuga amateka yacu ntabwo umuzungu ari uzakomeza kwandika amateka y'igihugu cyangwa se ngo yabwirwe na Perezida Kagame wenyine biteye agahinda ntabwo rero numva ngomba kujya kurondora amoko cyangwa se espèce no kuvuga amoko ya za genocide ziriho ibimenyetso byonyine biragaragara uwashaka kubyita genocide nabyo ni genocide ujye wiburukira ku rugero ngo uhaye rwa Srebrenica abantu bapfuye n'abapfuye kibeho ubuse uravuga uti abantu 94 abantu barahizwe haba ubwicanye ndenga kamere yego biravugwa cyane ariko se nyirabayazana ninde nabahutu haravuga ko abahutu mu maraso yabo harimo ugorere harimo hazenguruka amaraso yo kwicana babigishijwe kuva kera sinzi niba ariko bimeze kaje niko kwica ngo kahari wabahutu kwica ko ari abahutu nyine bica mwatubwira nyirabayazana kuri genocide simbiza ariko ngiye reka abantu baravuga ngo ndirata reka nirate ni ntirata senzara twonande reka nirate yarubwo abantu kandi kuko ndabivuga no yironi byo gukina mbabwira ko nyine ari umuntu usanzwe kandi nibyo yo umuntu avuga gutyo tugaceceka biteye agahinda kuki usanga amateka tutayumva kubera ko n'abayatwigishije babazungu n'abandi b'abanyarwanda bagiye batangirira kuyabazungu kugira ngo utangirire kuyacu ibintu barabivangavanze ibintu rubya violence ni ibintu ntekerezaho cyane kandi umva bimbabaje u Rwanda rujya gutangira ntawe rwategetswe n'abatutsi tawe ariko byari bimeze abantu bafite bategekana mu miryango haza kuza ibyo bita clan bashingira ku moko ubu nta mututsi ushobora gusobanura igituma hariho abanyiginya b'abahutu n'abanyiginya b'abatutsi ntabwo uzabisobanura abega nuko abagisera nuko nta na hamwe tudahurira duhurira ku rurimi duhurira ku mibanire duhurira ku byo dukora byose kugeza ku byina n'ibindi nk'ibyo se niwe ndondora hari ibihugu muri Afurika bitameze nk'abanyarwanda abanyarwanda kugeza kuri miliyoni 2.2 twagombye kubyita n'icyo umuntu yakwita mu gifaransa trésor tukabana bikatubanisha none rero yuvuga uti hari abavuga ko bahutu bafite akantu ka gene ko kwica barabeshya ko n'uburere bahawe ari ubwo kwica ni ukubeshya ko ndetse n'abahungu babo bajyaga bakorera imihango ibyo n'umuzungu wabivuze idipakiye w'imunyibutsa kuko mperutse kubivugira mu rukiko i Paris nagiye gutanga ubuhamya bw'umuntu mbese wumva ibintu kandi ubizi kugerekeranye n'urubanza rwa Simbikangwa ibyo ariko ndabigarukaho reka rero mbikubwira ako kantu ka gene cyangwa se ngo kaba mu maraso ni kukita ko kwica kandi bakaba barabyigishijwe ibyo ni ibinyoma mwigeze kumpamagara hano muri aya ma studio yanyu mbabwira ibintu byabereye ku rucunshu akaba ari noho navugiye nti icyo dupfa si iby'ubuhutu n'ubututsi ibyo dupfa ni ibyerekeranye n'ubutegetsi ibintu byabereye ku rucunshu abazungu ubwo bari bataraza ngo batangize za definisiyo zabo kuko na definisiyo ya genocide yatanzwe mu mwaka w'igihumbi kimwe 1948 gusa ariko ibintu byabereye ku rucunshu ni ibintu bitangaje kuko bagira ngo nuko umwami Rutarindwa yapfuye agahera mu nzu n'abana be gusa n'umugore we mbese umuryango we habaye ibindi bikomeye abanyiginya barishwe ingabo z'abanyiginya zicwa bibi gitangaza kuki abanyarwanda bavuga ngo byaracitse nk'ibyacikiye ku rucunshu ntabwo se ubyumva ayo n'amateka mabi cyane hazagira umuntu uzambwira umuhutu wari urimo umuhutu wahimbye ubwo bwicanyi bw'icyo gihe ninde ibyivugo ubu ntibakibivuga agataraka cyane ati gihe nkamukubita icumu iba ngo ari mu cyano izo ndahiro zabayeho za violence
abazizanye sinirwe nkugira abari bo ariko mu byivugo byabibwami habi butware haba kubitwaga ibisonga ibyo byose byagiye bibaho violence rero ntabwo najya kuvuga ku nyihamye ngo niyo umuhutu niyo umututsi reka tuvuge ko ari abanyarwanda ariko kujya kubeshya ngo abahutu ngo abahutu barabivukana abahutu n'abanyamahoro reka nkubwire rero impamvu fata iby'umwami Mibambwe yagize umukobwa we nako uyu mashira yagize umukobwa mu umwami Mibambwe ubwo bageneye mashira se ntabwo bizi umwami Mibambwe yishe sebukwe kugira ngo abone uko ategeka igihugu ibintu bya violence ndagira ngo mubwire abana b'abanyarwanda bakiri bato b'abahutu b'abatutsi ibi bintu bagomba kujya babyiga bakamenya uko amateka yabahagaze simvuge ngo bazatwerere violence abatutsi ariko bazamye ko violence atari monopole y'umuntu wari we wese kandi nta n'uyivukana niyo abatutsi barabaye viola mu mateka yabo ibyo bagezeho turabizi ko ari kugira ngo bafate ubutegetsi bafate n'ibihugu ariko ntihakagire umuntu uza ngo bitwerere abahutu abahutu iyo baje kubabara bavuga ko ngo ari 90 cyangwa se 85 ku ijana bishoboka bite rero ko abo bantu bemeye bagatsindwa bakanategekwa niyo bari bazi kurwana bazi kwica cyangwa se bakavuga bati menya ibyo bashatse kugerageza muri 94 ikindi rero ibintu bita racisme ni ibintu bikomeye cyane kuko nibyo yacengeze mu mitwe yacu ukareba umuntu umuvuga rumwe ukabona nta kwitayeho byambayeho bimbayeho kabiri njya muri ayo manama i Paris nkagira ikinyabupfura cya kinyarwanda ngo nashaka kuramutsa umuntu akakwihorera akureba mu maso akakwihorera muvuga rumwe muzi ko muri abanyarwanda barangiza ngo cyakora ngo programme ngo yo kwiyunga ngo yaruzuye ibyo bintu n'umwana sinigize mbibona yewe n'umwana nabanye n'abana b'abatutsi nta n'umwana nzi ko ari abatutsi nanze ko ari abana nkanye gusa none ibintu byarakomeye twagira mu ngo ahure n'umuntu mureba ati buriya kirya ni igihutu uti muri aho akakwihorera n'impamvu ya Mungu agahita ugahita ibi bintu murabona tuzabigeza hehe umuzungu witwa rero Dipakiye ngo ni Jean François Dipakiye w'umusazi uwo muntu nyina aramwakiye ndi premier ministre ari kumwe n'uriya mugabo wa Dafroza bita ndewe Gautier baje ari babiri bashoreranye uriya Dipakiye ngo yandikaga mu kinyamateka cyitwa Le Venement magazine ntarinze ko ari abantu bazima ariko nsigaye mbona bakora biteye ubwoba uwo nguwo Gautier ngo ni ukugira ngo birukanza abahutu aho bari hose iburaya nk'abirukanza impongo kugeza igihe bafatiwe ngo bagashyikirizwa inkiko Dipakiye yakoze ibara mu rukiko ngo abana b'abatutsi b'abahutu kugira ngo bapime ngo uko ari abagabo ngo baragenda bagafata abakobwa b'abangavu b'abatutsi kazi nibyo bakabakorera bimwe mwita mfura mbi mfura musinzarindi ni igitangaza ati icyo gihe rero niho babaye umugabo urumva abayangije uwo mwana w'umututsi kazi ati ni kimwe n'uko abangaba bo muri Kenya bafite amatwi bakurura abamasayi ati ni kimwe n'uko abamasayi bajya kwica intare mu mashyamba intare bica intare aho ari inyamaswa gusa ati iyo yishe intare niho bamwita umugabo ati n'abahutu rero nuko iyo yishe umututsi kazi yamukoreye ibi bya mfura mbi niho abahutu bino bamwirwa ariko franchement ibi bintu n'amahano kuki abanyarwanda bandi bumva ibintu nk'ibyo njyewe nabajije mu rukiko niba abo bantu bari baje ngo baje gushinja Simbikangwa barimo abagabo bumva ko ari abatutsi bo hejuru ari babandi b'abatutsi bo mu nzego zo hasi batarahagaritse umuzungu bavuga bati ibyo bintu mu muco wa Kinyarwanda ntibibaho koko urabona tujya hehese ntawe tujya niba tugomba kubana tugomba no kuvugisha ukuri umuntu niba atashoboye kuvuguruza umuzungu ngo mbwere ko ibyo natari byo agashaka ko bikomeza kubivuga pour son intérêt mbese ku nyungu ze bwite ngo bumve ko abahutu ari abantu babicanyi ari abantu bakora ibintu bibi kuba bahize kuva kera kuba bita inyenzi nabwire mu rukiko ko ibyo bintu by'inyenzi mbizi n'umwana kwita abatutsi bitwaga inyenzi iyo gihe bari abagabo kuko barwanira kugira ngo umwami agaruke none ubu ngubu byabaye igitutsi ngo batwitse ngo twadusimba ngo ibintu n'amahano keretse nibagira abantu bagomba kujya babisobanura reka mpagarire aha ngaha kuko iyo mvuze kenshi ni ukumbabarira cyane cyane nko kuri ibi ngibi by'amateka kenshi ntabwo nkunze kugira rutangira ni ukujya mumpagarika murakoze wenda twarangiza kuri ibi byo kwibuka ubu muri iki gihe nyine abanyarwanda bitegura kwibuka ari abari mu rwanda ari abari hanze mwababwira iki abanyarwanda bari mu gihugu n'abari hanze kenshi sinkunze kubatandukanya kimwe n'uko ndakunze gutandukanya abahutu n'abatutsi
nshingiye kuri bya bindi abantu bose bavuga ngo nkuko basa bireba ibyo bavuga ngo nkuko basa ni ibintu biteye isoni cyane kuko abana b'abahutu basa n'abana b'abatutsi umunyasigaye ari bo benshi kurusha abatutsi bariho ibiro by'uko basa njyewe sinakurirwa mbivuga kuko abantu bazagira ngo ndarondogora ndabizi uko byari gindikiye bamwe mu bo dufitanye isano icyo rero mbifuriza mu by'ukuri ni nacyo nakoraho recommandation ku bategetsi bari mu Rwanda abenshi nta nubwo bari mu Rwanda ibyo bintu biba uzareba abantu bari mu butegetsi abenshi n'abantu biviriye Uganda n'abantu baviriye muri Kenya n'abantu bivugira icyongereza n'abantu bafite undi muco ndetse utandukanye n'uwacu yewe rero ndashaka kubwira umukuru w'igihugu ko yarakwiye kuzemera nicyo nifuriza abanyarwanda bakajya bibukira babo hamwe bagaterana kuri stade amahoro bagasenga bagahoberana bakavuga ko bagomba kubana mu gihugu cyabo nabi ibyo kumuza kubatandukanya ngo habayeho genocide tuzi ukubona abantu barabirwaniye muri nations unies bikomeye cyane barimo ndetse n'abantu bayobotse ibyo bitekerezo kugira ngo babone aho bararira babwira abazungu ko bagomba kujyanika byanze bikunze bo bakibwira ko ari ibintu byiza nta bintu byiza birimo ndagira rero ngo icyivuzo cyanjye kuri ibi byo kwibuka nta muntu ufite monopole yo kwibuka be bapfuye twese twarababaye gupfusha uwawe ntibavuga ngo ubwo yapfuye ari umututsi ngo umuntu agapfusha ngo uwababaye cyane ni umututsi turabizi ko abatutsi bahizwe ariko mu byo gupfusha twese imbere y'Imana akababaro ni kamwe kwibuka rero nta utakwibuka be ariko ikibabaje ni ukubona bamwe bashobora kwibuka babo abandi ntibibuka babo ku ngufu za leta ngo nimbikora mvuga ko ngiye kwibuka bene wacu ngo bahutu bapfuye wenda bishwe n'interahamwe cyangwa se bishwa na FPR kuko amaro rero rwa FPR yakoze muri kiriya gihugu kuva muri 1990 kugeza amaginga ya byo ntibivugwa babikoreye nkete umenya ibyo banatinya abahutu bagira inzibutso hose niba niziriho zimwe zitabitirirwa nkaba rero nibwira ko icyatuma tugira ikintu cy'ubwumvikane nuko duhagahenge tukajya twibukira abanyarwanda bapfuye tukabibukira umunsi umwe ye murakoze ubwo twajya ku twakomeza tukavuga noneho ibijyanye na politiki n'amashyaka muri iki gihe ndabanza mbasomere ikibazo twagejejweho n'umuntu watwandikiye twadusanga be aragira ati bwana Faustin twagira mu ngumbanje kubasuhuza kandi bifuriza no kuramba mwebwe nk'inararibonye muri politiki y'u Rwanda abanyarwanda babafata gute ese nitwagira mu ngufu Faustin wa kera muri za 1994 1995 2003 ngo nukuvuga ngo muracyari babandi cyangwa mwarahindutse muri yuburura uwo mufite mbese ibitekerezo bishya bifatika byakemura ibibazo by'u Rwanda agakomeza ati akandi kabazo gashamikiyeho nuko akenshi dukunze kubona ukina politiki solo nkawe nta bandi binararibonye babaye intumwa za Rwanda cyangwa se abaministri atese aba bantu mujya muvugana nabo ibitekerezo mufite nicyo kibazo ki rero nicyo kibazo ki icyo ni kimwe hari ikindi kiri buze kuza nyuma nacyo kiri mu bice bibiri sinzi niba ntarambirana kuko ndabareba ku maso nkabona musa naho mumbwira ko ngomba hari kugira vuba reka rero uwabaje icyo kibazo mubwire ko nahindutse mperutse kujya kubonana n'abantu b'abazungu bari basomye ibintu baranyanditseho byo muri RFI umuntu yaragiye ashyiraho ifoto yanjye bafashe hajuru imyaka 22 byaragaragara ko nari umusore mwiza ariko umuzungu ikintu cya mbere yambwiye amaze kubona musa ati ndagira ngo ngusabe kuzohereza indi foto yawe noneho wowe uzayohereza RFI nibakongera gushyira hiriye inteze kwiriye ariyo mbona ari nziza ati niyo nziza ariko ntabwo ari wowe mu by'ukuri rero narahindutse ntabwo nahindutse mu myaka gusa cyangwa se ngo mpinduke ku mubiri no muri politiki narahindutse kubera ko iyo nkoze mu bwonko bwanjye ngakora marche arrière nkareba ibintu twanyuzemo nkareba ibintu twavuze ibyinshi twavuze byari byo ariko si ukuvuga ko nta bindi twavuze by'amakosa nkaba rero nibwira ko muri iki gihe yewe ikinshimisha ni ukuba nkiriho noneho nkibaza abandi twari kumwe ubwo abandi twari kumwe abenshi barashize abatarishwe n'inkotanyi zibeshya
ndatanga urugero kuri Sendashonga ndatanga urugero kuri Gatabazi ndatanga urugero kuri Gapyisi ndatanga urugero no kubandi ntirwe ndondora abo bantu bishwe n'inkotanyi kandi nibo bari bagiye ku rugamba rwa demokarasi nsigaye rero ahangaha umugani uwo musore cyangwa niba ari n'umuntu mukuru havuga turakora politike ya solo je rero ikinshi mushareka nkivuge nuko numva mfite mission yo kwigisha urubyiruko reka no nyine subiremo mission yo kwigisha urubyiruko bari abantu bafite imyaka 18 kugeza ku bagabo bagiye kubibikwereye imyaka 50 baje baryama bubitsinda baryamire se umusaya cyangwa se baryame bagarame iteka batekereza ku gihugu cyabo iteka bavuga ko bagiyobora bakiyobora bagitobatoba mu izina ryabo niba umva ko igihugu kigomba gutobatubwa mu izina ryabo bazaba babaye ibigwari niba umva ko igihugu kitagomba gutobatubwa bagomba guhaguruka bakagishyiramo umucyo bagashyiramo ubuyobozi bushya bagashyiramo n'amaraso make njye nicyo ngicyo numva nagombye kubwira abanyarwanda bambaza ngo niba nariyuburuye batari muri bya bindi byo gushyenga ngo yatanze byumba ngo yatutse Habyarimana iyi ntabwo ari politiki ariko ndagira ngo twubake politiki izatuma abana bacu bagenda bemye mu gihugu cyabo ubu ngubu kugira ngo umuntu ajye mu Rwanda umunyabaza kujya kuragusa ntibazansindayo ese wacu haba hakiriho kwa soko kuri umuntu yajyayo ibintu ki mubwire rero cyangwa nakuzamubwire cyangwa ndamwibwire niba azatubona kuri aya mafoto mufata n'amagambo tuvuga politiki yarahindutse reka nonze kucya kabiri cyuko nkora ngo politiki solo wewe biteye agahinda reka nongereho cyane ntabwo ari yogiye muri politiki jyenyine ibyo nakoze muri politiki ndabizi nta n'umuzandwanya avuga ko yandushije gushyiraho ishyaka MDR nta n'umwe wari rwanijwemo nk'uko nari rwanijwemo abari rwanijwemo bose ubu ngubu bararambaraye bamwe bagiye gukubita ibipfukamiro kwa Kagame barahembwe reka sinakubeshya baragambanye karahava abandi baranyurubutse nk'abana b'inzoka bigira mu bihuru buburuka bari mu byabo barubakisha amazu barajya mu by'ubucuruzi abaturage twara abataye biciwe mu mashyamba ya Kongo bagize akaga n'uba bakiri mu Rwanda bagize akaga bitewe na politiki twagiyemo cyangwa twabarukemo ibyo nkora rero jyewe reka mvuge mu gifaransa je suis conscient abumva icyongereza I am conscious y'ibyo nkora jyewe ntabwo ushobora gutererana abantu jyewe ibintu twakoze ibyinshi ni amahano n'abaturage twarabahemukiye kubona rero abantu bigira mu byabo biteye isoni biteye isoni abantu niba bemeje kujya muri politiki bayijyemo batavuga ko politiki ariyo kugira ngo bayikiriremo ariyo kugira ngo bazane amabondo y'ibyo birirwa barya ariyo kugira ngo babone amazu abaturage bagendesha ibyo bita makanya nta nkweto bararwara ntibavurwe babyara abana babo ntibarerwe ntibashobora no kujya mu mashuri twebwe tudamaraye baba ari buraya bahungiye buraya cyangwa se bahungiye muri ibyo bihugu ngo bya Mozambique byande yandi biteye isoni abantu bagiye muri politiki bashaka iki singiye kuvuga amazina ejo bundi hari uwo navuze mvuga ko yapfuye politikoma bari banyishe ngo abo bantu ngo simbavugisha ndavugisha se iki mbavugishiriza iki muzi ko batavugisha abo bantu rero biteye isoni nongere mbisubiremo biteye isoni ku bana bato ntabwo biteye isoni gusa biteye isoni biteye n'agahinda kuba rero undi soro ntabwo ari jyewe ahubwo njyewe wabyanisangiriye neza cyane njye ndishakira abana bato umugani wa Yezu ati mureke abana bansange aho ntangirije ye hari undi rero nawe wabajije wavuze ati bwana yitwa Musoni ati bwana Faustin Twagiramungu uraho abanyarwanda ikizere kingana iki ku bijyanye n'ihuriro ry'amashyaka mumaze gushyiraho ati niki muteganya mu gihe abatarashatse kwishyira hamwe n'ihuriro barwanya abatarashatse kwishyira hamwe n'ihuriro barwanya ibikorwa by'ihuriro muyoboye ry'amashyaka mumaze gushyiraho yego aravuga ati se ko hari abantu batagiye mu ihuriro mwashyizeho ririya mwatangaje iminsi ishize bashobora kuba barirwanya murateganya iki kubwira abanyarwanda ikiye kizere kingana iki ku bijyanye n'iryo huriro kizere mwaha abanyarwanda ubwo sinzi aho ntagira niba ntagira kuri ibyo by'icyizere icyizere nicyo kibazo icyizere mwaha icyizere rero
ntabwo mfite igipimo cyacyo ariko njyumvaje mu mutwe wanjye no mu mubiri numva ari icyizere kinini nka dimension numva nagiha numva ari icyizere kinini ku buryo numva ko kuba twarishyize hamwe hashize imyaka 19 tubishakisha numva ari ibintu bikomeye cyane tubishakisha koma nako tubishakisha dute ubu gituma mvuga ngo koma nkonya ngasubiramo ngo dute hari umuntu wanditse ambwira ngo baranditse kuri izi za media batari kumujyi mumenya no kuvuga ikinyarwanda mutabivangavanga n'igifaransa ndakora ko nshoboye rero ubundi nanjye ndabyanga kubivangavanga gusa icyizere nta gipimo mfite mwaka w'1995 niho hatangiye kuvukira amashyaka hanze ishyaka ryatangiye ryavukiye mu makambi ya Congo baryita LDR ni ukuvuga ni ishyaka ryo kugira ngo abanyarwanda bagaruke mu gihugu cyabo byabaye nkiri no muri guverinoma ndanabishyigikira niba ko na Senashonga nawe icyo gihe yashyigikiye ishyaka rya Runari ariko abantu bamwe barabirwanije barimo Perezida Kagame icyo gihe yari Vice Perezida akaba na Minisitiri wa Defense ndibwa ku bintu yabirwanije cyane kugeza rero igihe tuviriyemo amashyaka twarakomeje dushyiraho za FRD za UFDR n'ibindi nk'ibyo noneho ejo bundi bigezaho amashyaka abiri amashyaka 23 23 rero ntabwo twari kuyatumira yose nanjye wafashe responsabilite zo gutumira natumiye amashyaka 10 muri ayo mashyaka 10 hari amashyaka yashubije nk'ishyaka CNS rigiye kuvuga impamvu bavuze impamvu nyinshi zitumye bataza ari nk'ishyaka ku butumire bwa mbere twatanze nk'ishyaka RNC ntiryize risubiza nk'ishyaka amahoro progress nabyo ntabwo byize basubiza ishyaka FDU barashubije basubiza ku buryo bwabo imiterere y'ishyaka ryabo andi mashyaka yo yaraje iryo nibagiwe ni rudi nayo yashubije nyuma hasigaye nk'umunsi umwe kugira ngo inama ibe nabo batanze impamvu zabo tuza guterana turi amashyaka atandatu ayo mashyaka rero atandatu yatumye abanyarwanda bagira icyizere kuko cyane cyane nyirango cyashimishije ni ukubona nk'ishyaka nka FDU izamo nkaba rero mbanza kugira ngo icyo cyizere abe ari cyo mukomereza nuko ejo bundi dushyira umukono twumvikana ku byo tugomba kuzakora kuko dufite porogaramu politiki tugomba kuzashyira ahagaragara cyangwa se tukavuga ibishingiyemo tukavuga n'uburyo tuzakorana tuzabikora ku itariki ya 19 namwe nk'abakuru b'ibinyamakuru ikinyamakuru Kondera ni ikintu kimaze kumenyekana muzaze ku itariki ya 19 z'uku kwezi hazaba ari ku wa gatatu ayo mashyaka rero uko ari atandatu aje kuvamwo atatu agira atya rifata ku mpamvu zigaragara ariko muri uku kwifata badusezeranya ko uko bizagenda kose nabo bazaza muri CPC ni ishyaka PDP biranatangaje cyane kubera ko ariryo shyaka rya mbere yigeze gushyira urutoki hejuru bakiri mu bintu bita igihango mushahidi ubifungiwe kubera ashatse gushaka demokarasi mu kuzana demokarasi mu gihugu cye no kubirwanira avuga ati abahutu bari mu mashyamba muri FDLR nabo n'abanyarwanda kimwe natwe niwe wambere wabivuze nkaba rero nizera ko uwo mugambi wabo uzakomeza abandi bavuga ko bazaza ni ishyaka FDU bazakora kongere iyo kongere niyizemeza niba baza cyangwa bataza nkaba nizeye ko ishyaka nka FDU itazavuga ngo ntabwo rije ikindi cyizere namuha rero ni ku ishyaka PDR ishyaka PDR ni ishyaka ryatwandikiye ryo ritubwira ko rishingiye ku byifuzo bya PDP n'ibyifuzo bya FDU niboneyeho na ryo rikavuga ko ritaje ariko nta mpamvu zaryo bwite ryatanze nkaba rero nizibwira ko naryo ayo ngayo yabihe naza ngo naryo tuzasigara nkaba icyo ni icyizere noneho uko twashyize umukono hariya harimwo FDLR harimwo PS imbera kuri hakabamo n'ishyaka rishya ryitwa UDR icyizere rero ni cyose CPC ntabwo ibereho kugira ngo uzasenyuke nta nubwo ubasha kuyisenya azayishobora kuko CPC izashyigikirwa n'abanyarwanda kandi izashyigikirwa n'abanyamahanga
ahubwo nkabwira abanyarwanda bose ari abari mu gihugu ari abari hanze ko bagomba gushyigikira uwo mubebe witwa CPC igakura ikajya hagaragara ikavana abanyarwanda mu kaga kuko icyo dushaka ni kirero tutugomba kurangirizaho na CPC ntabwo ari ugufata imbunda ntabwo ari ugufata amacumu n'imyambi ikintu cy'ambere ni ugukora ko dushoboye twese tugashyira hamwe tukumvisha ubutegetsi bwo mu Rwanda kuko ubutegetsi bugomba kwemera gushyikirana n'abanyarwanda bari hanze cyane cyane gushyikirana n'abagowe cyane bari mu mashyamba ya Congo uti kuki abantu bari mu mashyamba ya Congo abagore ntibabyarira muri maternité kimwe n'abagore babyarira inahangaha ababyeyi nakoreka tubite gutyo cyangwa zabyarira mu Rwanda abana babo barakura ntibiga abana ntibavurwa nta dispensaire zihari nta centre de santé zihari nta bitaro bihaba ntaki abantu babaye nk'inyamaswa imyaka 20 abana kibatunze ubu ngubu no kuririmba bakaririmba bavuga ngo Rwanda ntuterwa uratabarwa bakaririmba bavuga ngo Rwanda ngo rwafashwe ngo ni inyaryenge ngo ni inyarya zigize inyaryenge iyo niyo critère yabo abo bantu rero kurije bagomba gutaha mu gihugu cyabo icyo kwitwaza ngo harimo abantu ngo babicanye nta bicanye baruta bari Kigali bazaze dukore inventaire ni dusanga bicanye bo mu mashyamba baruta bi Kigali yewe bazashyira ku kutabangase abo bantu bo mu mashyamba ntabwo bari batera no kujya kwica abantu mu bitanda aho baryamye mu mahoteli ni bagere rero barekira aho ngaho gusetsa abantu twebwe turi abanyarwanda baba batutsi ntabwo babuje kubabo baba bahutu ntabwo babuje kuba bahutu ariko ikintu cy'ambere dufite ikintu kiduhuza abandi bo mu bihugu bimwe badafite ni umuco nyarwanda n'ururimi rwacu no kubana mu gihugu kimwe tugomba rero kubabanisha ku buryo bwose abari mu mashyamba bavemo abari mu bihugu bahungiyemo niba bashaka kubigumamo babigumamo ariko bajye bajya mu gihugu cyabo bemye icyo ngicyo rero ni inshingano ikomeye cyane tugomba kumvisha umukuru w'igihugu kwagomba kwemera byanze bikunze ko tugirana nawe imishyikirano akumva ibyo tumubwira ntigire kagarara ntabwo twumva ko ibyo twita repubulika byahinduka monarchie absolue ngo umuntu ajya avuga wenyine utavuze nk'ibye ati ndamwica ibyo bintu bigomba kurangira n'aba bamushyigikira ndashaka kuvuga cyane cyane abo bita communauté internationale ni ukuvuga mu by'ukuri ibihugu by'Uburaya n'ibihugu bya Amerika ni ukuvuga Amerika États-Unis na Canada tukavuga ibihugu by'Uburaya hari abafaransa ubu baramutumira ubutitsa hakaba ababirigi nabo baramutumira ubutitsa hakaba n'abadage hakaba n'abongereza ibihugu byose bigombe byumve ko perezida Kagame agomba kuva mu nyenyeri akajya hasi aho abaturage bari akumva ko ijwi ryabo ari ryo ryambere agomba gukurikiza icyo dushaka ari byo mishyikirano numva nta kintu na kimwe cyagombye kubikerereza niyo kizatuma tugira ibintu by'ubwiyunge niyo kizatuma twumvikana ku miyoborere y'igihugu niyo kizatuma dukora politiki nziza yo kudatandukanya abanyarwanda nta zindi numva ngufu yagira zizarusha izacu bityo rero nkaba nibwira ko icyo ngicyo cyo umuntu yahagararira ahangaha ngasanga inshingano za CPC ari inshingano zumvikana nkabansaba nkomeje ariko nkabansaba abanyarwanda bose ibi byamuko ntihakagira umuntu bijyamo CPC bumve ko ari nyarwanda twese tuyigemo dusabe kandi ko tubona n'umukuru w'igihugu abumve bamushyigikiye nabo ntabwo tuzabubwira ngo nibaze bugato ariko abumve batamushyigikiye nkaba batashyigikiye ibitekerezo bye byo guca mu banyarwanda ibice bibiri abagomba kwibuka n'abatagomba kwibukwa abagomba gutukwa n'abatagomba gutukwa abagomba kwicwa n'abatagomba kwicwa ibyo bintu bigomba guhagarara nibaze rero duhagurukire rimwe turebe ko CPC twayihuriramo turi amashyaka yo hanze turi n'amashyaka ari mu gihugu ariko bwana Twagiramungu hariho abavuga batese Twagiramungu kera FDLR ntabwo yayivugaga neza ubu n'icyo abonye mu cyiza cyo kuba agiye kwisanga cyangwa se agiye gusaba yuko yakorana nayo ariko gusaba byo ntibirimo iryo jambo gusaba ko nkorana na FDLR ntibirimo ntabwo nigeze nsaba FDLR gukorana nabo tugomba kumvikana dukurikije inyungu za bene gihugu nta kindi cyanjyanyemo abavuga rero ko FDLR ntayikurikiranye ni abantu hari birengagiza amateka
ibintu byabaye 1994 yewe ntabwo nabigizemwe amahirwe kugeza igihe ngiriye no muri guverinoma no kugeza amaginga ya ngaya habayemwe ibintu bikomeye cyane ibyo bintu ntawabyirengagiza twagira ngo twabivuzeho noneho rero iyo bavuga FDLR FDLR bakavuga bati ni ingabo babanza kuvuga ko ari ingabo z'abantu bashaka kugaruka mu Rwanda batsembatsemba ariko nanjye ndimo batsembatsembiwe maze rero ubwo ninjye bagomba gufata iya mbere rero nkajya kubasingiza ikintu navuze ni igishaka RDR ishaka RDR rari hiye muri guverinoma FDLR hagiriyemo bashyizemo ko hagiyemo n'ingabo ibyo bintu nabaye nkucisha make ariko noneho rero umunyapolitike uwo ari we wese yaba abangaba bavuga ko ngo bazanye amaraso mashya aribyo bita generation cyahari simbizi ari n'abakuru bagomba kumenya ko inshingano z'umunyapolitiki no kumenya igihe niba kigeze kugira ngo hafatwe ibyemezo no kuvuga decision igihe kirageze ko umunyarwanda hari we ahari hose agomba kumenya ko imyaka 20 yabaye isomo ntabwo abantu bari muri FDLR arabicanye umuzungu witwa Cobra ariwe utegeka MONUSCO ubwo yarivugiye ati 75% n'abantu baje bagize bafite imyaka mike cyane 94 abandi nabahavugiye abo bantu bagomba gutaha iwabo ntabwo rero twebwe dushaka ko abo bantu bataha bamanitse amaboko 25% basigaye ntabwo abo bantu nabo Cobra afite ibimenyetso ko abo bantu bose arabicanye reka mivuge ibyo nzigewe hari abantu banikiwe ko imitungo yabo nta niyo bagira ngifashwe kandi ko loni bihanangirije kwihanangiriza si kimwe no kuvuga ko umuntu ari umwicanye umuntu uri kuri liste bavuga ngo uwo umwicanye ni umuntu ibyo bintu rero numva atari byo byagombye kuduhagarika ngo no mureka tuvuge ko bari abantu bazagwa mu mashyamba tuzi n'ibyago bayagiriyemo amakambi yarasenywe nabivuze ku ruhusa rwa loni bavuga ngo batanga amafaranga menshi ngo yo kubaha kubiribwa n'ibindi nk'ibyo no kumiti n'ibindi nk'ibyo reka no nyiri mvuga icyo navuze hari ngira ngo nakivuze ku radio itahuka mwese muzi ko ngo hari 20,000 z'abasirikare barinze kare ya karere ka Kongo kubarasura ubuzuba bwa Kongo amafaranga babatangaho ni miliyari y'amadolari na miliyoni 573 buri mwaka ntabwo impunzi zigeza no ku gice kimwe cya kabiri cya miliyari igeze ari mu makambi hari ariko bitanze imyaka 12 ni ukuvuga iki rero bahaye Kagame uruhusa rwo kujya gusenya amakambi bamuha n'uruhusa rwo kujya kuvanaho mu buto abo ngabo bumva ngo bashyigikiye ngo bashyigikiye abanyarwanda da birirwa bavuga ko ari communauté internationale ntabwo gushyigikira umuntu umwe ariko gushyigikira rwanda nkaba rero nibwira ko ibintu bya FDLR ari ibintu abantu batagombye no gutekerezaho cyane uretse ko hari abavuga ngo byaba byiza ngo bahinduye izina ubusumbwe ko mpinduye twagira mu nkwi hitwa twagira imana bimpinduyeho iki sera birongera binsubize se mu busore cyangwa biragura ntacyo bimpindura buna busa kandi nunzi azajya iteka atekereza ko nitwa twagira mungu nubwo nitwa twagira imana ntacyo rero bihindura icya kabiri hari abagira bati byaba byiza ko bari abantu bashakishwa bafatwa noneho natwe tukabona gufatanya nabo nabyo ndabona atari ngombwa ibyo bintu ntabwo twebwe mu mashyaka tubishinzwe ababishinzwe n'inkiko mpuzamahanga niba hari abantu bashyitswe ku marisite niba bafate babajyane ahubwo biratangaje cyane kubona nka mu Rwanda shyaka na visi perezida we witwa bagiye uko yitwa umusore visi perezida we babafungiye mu Budage ikintu babafungiye ntabwo cyumvuye na ko babanza kubafunga mbere y'uko bafunga abashakishwa muri ayo mashyamba ya Kongo nubwo harimo ibibazo bitumvikana twebwe ibyo dushaka ni uko abanyarwanda bashyira hamwe kugira ngo barangize n'ibyo bibazo byo mu mashyamba barangize n'ibyo bibazo byo bashaka gufungwa cyangwa se niba bafite ibimenyetso bigaragara nabo bafungisha cyangwa se babajyana rusha icyo rero numva atari ikibazo gikomeye cyane nkaba rero ngiye nararebye nsanga igihe kigeze ko abanyarwanda bashyira hamwe nsanga igihe kigeze ko abanyarwanda dufatanye n'abantu bari muri Kongo bari mu mashyamba ya Kongo n'abari mu bindi bihugu ni ukuvuga za Zambia Zimbabwe Malawi Mozambique Nouvelle-Zélande Australie Canada États-Unis n'Ububiligi Budage n'Ubwongereza abanyarwanda hose aho ngaho hose mvuze barahari ntibajya gushyira Afurika du Sud na za Angola cyangwa se za Benin na za Cote d'Ivoire n'ahandi mwese mugomba gushyira hamwe mukumva ko CPC
ibafitiye akamaro kandi ndavuga CPC nkubonye bamwe batari bumva neza ibyo ari byo ni coalition des partis pour le changement ntabwo dushyizemo ngo parti bimwe bya opposition rwandaise nibyo gusa twaraboroheje tubyita gutyo ni amashyaka yishyize hamwe kugira ngo habeho ihinduka impinduka mu Rwanda turebye none se twagira ngo uratubwira ko uri umunyapolitiki umva uri umunyapolitiki pe niko mbyiyumva mujyewe politiki yawe se uyikura kuri nde umva hari umunyapolitiki ufataho urugero umunyapolitiki mu byukuri mu Rwanda nkiri umwana sinumvaga ko ngombaze kuzajya mu bintu bya politiki iyo nikundiraga numvaga kera numvaga ashaka kuba padiri ariko uri mu padiri nari mfite ambisiyo zo kuvuga ko ntaba padiri gusa nuko ashaka kuba musenyeri bukeye bambwira ko nabitsindiye ariko sinajya mu seminari nagize Imana kuko ubona mbandi nko muri paruwase yo muri Gishoma nagize Imana ari byo ndabisimbuka misimbuka nanone ni Imana yampagazeho uko mukuru wanjye yakoraga i Kigali yari umwana 57 yari umwana 59 arambwira ati muri koleje sentandere barakora ibizamuza zo gukora ikizamini nagiye no nkurikiza ndatsinda ubwo bya seminari mba misimbise gutyo ariko kuba ndi i Kigali byarampinduye cyane kuko ibintu byose byabereye i Kigali nagiye muri mitingi ya mbere y'umuntu wakoresheje mitingi ya mbere witwa Rukeba yari perezida wa Runari bwari bwa mbere mbona abantu benshi mbona abantu bavuze ingoma mbona abantu bavuga ishyaka ry'abashyirahamwe abashyirahamwe ryo ishyaka rya Runari nta Kigali nta bintu bya parlement byari bihari icyo gihe bityo noneho haza kuza ibyerekeranye na parlement no gutsinda kwa parlement n'ibindi nk'ibyo ibi byose nagiye mbijyamo nkajyamo n'abantu bamakuza aho bavuga nka numvise politiki nshimishije nkabona baharuwa nkabona numvise nshimishije noneho ntangira kwiyenteresa ku mateka y'igihugu cyacu nuko ibintu nabyinjiyemo ubu rero akarorero kanjye kaje kugeza aho ngaho karahinduka kuko nasomye amateka y'abanyapolitiki benshi cyane cyane ab'Iburaya binshingira mu gutyo ngeze mu Rwanda ariko muri 76 uvuye muri Canada niho naratangiye kugira ibitekerezo bya politiki cyane kuko nirwaga ku muhanda mu by'ukuri muri za manifestation no kuvuga imyigaragambyo turwanya apartheid turwanya intambara muri Vietnam turwanya umuntu wari wagize ikigomeke ngo Ian Smith byose nabigiyemo njyaga muri association z'abantu bo muri Iran kuko nabo barwanyaga Rushad Iran binshingiramo ngeze mu Rwanda numva ko ngomba kuzajya gukoresha manifestation bityo rero nkaba narabaye umunyapolitike mu Rwanda mbitangira muri 90 dushyiraho amashyaka urabizi nahoze mbivuga byakuruye ibintu bikomeye cyane mu Rwanda ntabwo impinduka twashakaga ari beniriya y'amaraso no twavuga tuti emirende yavaho igasimburwa n'andi mashyaka cyangwa se irindi shyaka perezida akaba mu gihugu cye ntawe umuhutaza yashaka akazongera akaniyamamaza ikintu ukuntu bitekerezaga n'ubundi bwa demokarasi siko byagenze rero kuko abenshi bakunze kuvuga turiya muntu ndetse niba duteje inkotanyi yirirwa zivugira nibyo sinari nzi ko ngiye mbateje abantu no kandi n'ubu ngubu nabisubiramo nabafataga nk'abanyarwanda n'ubu ndacyabafata nk'abanyarwanda mwumva ko twabana mu gihugu ntabwo rero nari nzi ko harimwo ibyo bari abana nyine bita ngo ni indyarya zigize inyagenge zarabyigize kandi kuko bamwe barabyigize simvuga ko ari bose aho ngaho rero rwose abantu bamwe bajye banyumva ntabwo kandi siko narezwe ntabwo nigeze nderwa mu bibazo byo gutandukanya abanyarwanda ntabwo ariko iwacu bandeze ntabwo data nigeze mubona afata isuka kugiye guhingira umutware ntabwo nigeze mubona afata umupanga natwe twari dufite abantu duhatse ntabwo rero najya kujya muri za detaye ibyanjye ni ibyo politiki ndayikunda politiki yo ndizanyica ahubwo nyine nibaza icyatumye nsiga icyo yasigiye nicyo ni Imana ikizi nzayikomeza rero kugeza igihe kabisa numva nshiriyemo umwuka niko nkunze kuvuga twagira mu se mu buzima ukunda iki ngo ngira nte ukunda iki mu buzima nkunda abantu ntakindi ni ikintu nkunda njyewe ubu se urabona ahangaha ndabona umwana wanjye ndabona na se uwo twashakanye njye nkunda abanyarwanda rwose nkunda abanyarwanda ku buryo butangaje ni ibintu natojwe ndi umwana nabonaga abantu bazi iwacu tukabakira kimwe nta gutandukanya sinjya menya gutandukanya abantu rero abanyarwanda bo ndabakunda by'indengakamere
nungu abantu baje bambaze bati ariko se wowe byagenze bite ko tubona udakize nibyo ibintu bitagenerosite ni ibintu byanjye ni ibintu avanye muri famiye yanjye bishobora kuba byarankomyeho ari unkunda abantu wange kise mu bintu se reka nkubwire ikintu nanga ikinyoma ikinyoma ndacyanga nyina ngo nacyo gituma nkora politiki kuko iyo mbona nk'ibinyoma bya Perezida Kagame ugatinya ukabwira abantu ngo sinisha abantu tuzi neza ko rewe wabishe ibimenyetso bigaragara nanga ikinyoma tout simplement nani kinini ntakinina kongeraho kuko iki kinyoma gitumye abanyarwanda bagira ahantu habi kubeshya abazungu ukazana imirambo y'abahutu ukayerekana uti abangaba n'abatutsi bapfuye koko ukabona abantu bareremba mu biyaga bya ntuza bya Victoria tuza abantu batemaguwe bakajugunywa mu Kagera ukajyana abantu bagafotora bati dore ko bagica babikoze oya ikinyoma nuko iba cyagaragaraga hagaragara bene cyo nagitsembatsemba rwose nkubwiza ukuri nibyo nkunda abantu nkanga ikinyoma utinye kize ntinyimana ubuzima utinye oya nyine ntinyimana ntabwo ntinye abantu ni impamo y'Imana ariko mbigubwira ntabwo ntinye abantu ibyo gupfa byo ni kuba ni muri politiki narabisinyiye mfuye abantu bandirira si benshi wenda narirwa n'umuryango wanjye gusa abana banjye kuko rimwe nari barambwira bari tari ko papa bati kushaje wabiritsi narubwiye ko ntazabireka rwose ntabwo nzabireka nta kintu rero ntinye si ntinye abantu si ntinya ko ngo abantu barambwira ngo sekirite yawe sekirite yanjye se sinzi ubu ngubu turabona koko umuntu ushobora kuntinyuka kumyica n'indi urese Kagame n'indi n'uwo azatuma buri wese mutinye kuko nzi neza ko yabikora urumva ubu navuga ngo reka mutinye ni nkuvuga nti umuntu tubana mu nzu akaba yanyica urumva namutinya koko ariko umuntu nk'uri yawerekanye ku mugaragaro ko yica abantu kandi akabyivugira na banyimutinya mu ikisi igihe azashakira azanyica navuze ko ngo nkunda abantu ariko nkunda n'ukuri nzavugisha ukuri azanyica nta muntu rero nanga amafuti nanga n'ikinyoma ikinyoma nanga ikinyoma cya Kagame si imwanga ye ariko nanga ikinyoma cye niba namwanga ni ikinyoma cye gituma mwanga nta bindi ukabutinya Imana nkaba ntinya Imana rwose witinya iki Imana se nyitinyira ko ntazi iby'integanyirije rwose nta kindi nyitinyira ko ntazi iby'integanyirije kandi nkayitinyira ko ishobora gukora ibitangaza ikaba yakiza u Rwanda nibyo ngibyo mu buzima rero waravutse nibyo ubu uri mu buzima hasigaye mu buzima bw'umuntu habamo ibihe bitatu umuntu aravuka kanapfa ariko hakaba igihe cyo hagati cy'ibyo ayumva yaramariye iyi si yaramariye abantu nkawe kugeza ubu iyo wisuzumye usanga ibikorwa wamariye abantu wabiha nk'amanota angahe ku icumi reka rero nkubwize ukuri abanyarwanda n'abanyarwandakazi abato n'abakuru batureba cyangwa batwumva iyi ntabishye tuvuge ibya politiki simvuga ibyo nagiyemo mu kazi iyi muntu nta kintu abamariye rwose nta mbaraga nari mfite zo kugira icyo mbamarira kugira ngo mbakize kuko ntashobora no gukiza abanjye ku buryo bwa politiki ntako ntagize icyo akora mvuga ko abanyarwanda dushobora kubana n'ubu ndacyabivuga nzagira icyo mara wenda abantu bazabivuga narapfuye marerezo yewe nashimishwa nuko mbonye umunsi umwe n'ikintu kizashimisha nkabona umunsi umwe abantu bose bahunze barahungutse baje mu Rwanda nta maraso amenetse muri abo bantu hakazamo n'abantu bakuru hakazamo n'umwami Kigeli amaze imyaka 54 biriya birirwa bakubeshya ngo batutsi ngo baratsinze niba baratsinze kuki batamuzana batsindiye ibyabo batsindiye inda yabo no kumenya kubaho kandi koko bariho neza abo ngabo batsinze si n'abatutsi abatutsi turabazi umututsi kera bamwitaga n'imfura iyo ari umututsi nyawo
abatutsi bandi b'abahinzi bahinganye n'abahutu s'abatutsi ni ba rubanda niko tubita abatutsi kera babitaga imfura kwa magambo make n'abahutu b'imfura babagaho bakabana bakashingirana nabo batutsi ubwo ntibikibaho ibyo barabizamije babigize potopoto ngiye rero ntacyo franchement numva mu byukuri nibyo bita franchement babandi bashaka kutuvuga ikinyarwanda mu byukuri ntacyo mbona nakoze iki gitangaza nakoze uko nshobora kugira ngo tubane kugeza amagingo yamaze imyaka 25 hafi ntibishobotse gusumva narakoze iki abantu baracyamarana baracyasuzugurana baracyavuga n'ibyamuko baracyajya kwibuka ngo abandi ntibibuke bagashaka no kubacira mu maso ngo ntibikubuke babo ababo bakacirwa ibintu byo kuvuga ko ngo bajya kwica abatutsi kazi babakorera ibyamfurambi bikavuga ku mugaragaro abantu bakabyemera bakavuga ko bahutu byabishe kuva 1953 1992 1993 1993 kugeza amagingo aya abantu bakikorera iyo nyonjo batazi niba uzayibavanaho biteye isoni ariko ubuzima abantu narakoze iki ko ibyo byose nkubwiye ntarishoboye kubihagarika nabo narakoze iki bamwe ngwandika igitabo icyo gitabo singiye kuvuga ibya cumi cyarananiranye ariko nizeye ko kizarangira nkaba rero ari ibyo ngibyo ntabwo bamwe baravuga ngo akora ngo yo mu bicu ntabwo narishye kwishyira mu bicu rero ngo hari ibintu nakoze uzi ko nambishyira sinigeze mvuga ko nkora politiki yo mu bicu gihe abantu barambishyira cyane nigeze kuvugira muri nyirango ni muri conference de presse ahantu nyirango ni Nyamirambo cyangwa se muri Meridien kujyewe nkora muri nkora politiki mu rwego rwo hejuru niko nibwira ibyo rero numva nta bizira ababishoboye nabo bazabikore kandi barahari ariga ibindi bana nshobora kubona narakoze nuko hari abantu bamwe nagiye ntinyura muri politiki kandi Imana izakomeze ibakomereze iyo mpano ikintu rero ndangirizaho ni iki yewe numva mfite nk'aho mvugira yaba radio nagumye kujya mbwiriza abana b'abanyarwanda kubana no gukora politiki yubaka no gukora politiki yo gusenya abo bahutu n'abatutsi nta bintu binjena byo kumva ko abantu badashobora kubana ngo bapfe ibyo bahutu n'abatutsi nk'aho bapfuye ubutegetsi niba ari ubutegetsi dupfa muzareke tubugabane naho ndangirije ye murakoze nagira ngo mbere yuko murangiza mu byo murimo gukora mu mishyikirano murimo mu ihuriro murimo gufatanya nabo muvuga kuba mu mashyamba nagira ngo nabo nibashobora kutwumva nibashobora kubona ibyo mubabwira bumve ijambo mubabwira abo ngabo bari mu mashyamba nagira ngo Kagame areke nabo babana nk'abandi ngiye rero ntabwo ndi umupasiteri ari uko maze kubikubwira yewe nkunda abantu nta nzangano ngira ibi bintu by'abantu mu mashyamba kuvaho mbigiriyemo byatumye mpaguruka wese nibaza ikintu nabakorera kugira ngo abana nabonye igihe nabonye abana ku mafoto ayo mafoto nayo yatumye mpaguruka rwose numva ko nanjye abanjye baza kuba bari muri ariya mashyamba simba nezerewe icyo rero nababwira abantu bari mu mashyamba nukureba ukuntu bashyira hamwe bakagira politiki inoze bakagira umugambi mwiza tugafatanya tuvanya tuzi ko dufatanyije nk'abanyarwanda tugafatanya ndetse n'andi mashyaka abishaka kandi arahari navuga nk'ishyaka nka RNC ntawe uri heza reka niba ryiheza ku mpamvu tutazi ariko rya rikwiye kuza tugafatanya n'abo bantu mu mashyamba n'abandi baba bari mu buhungiro tukubaka igihugu cyacu tukubaka ibitekerezo bimwe tugahagurukira rimwe tukazagira umurage dusigira rubanda gupfa rero dusize abantu mu mashyamba ya Kongo bahigwa n'abanyekongo bahigwa n'abari mu butegetsi mu Rwanda ngo twakoze politiki iyo politiki izaba ari politiki iki politiki ni itekereza abo bantu bari mu mashyamba politiki ni itekereza ku bantu abenshi ubu ngubu ari impunzi mu bihugu binyuranye politiki nizabanisha abantu b'impunzi batahutse n'abagumye mu gihugu politiki nizashobora kubwira umunyarwanda ko afite icyo ahuriyeho n'undi kuruta ibyo bintu by'amoko basigaye bavuye ngo abantu bazira uko basaga nkaba rero nta kintu nababwira abantu mu mashyamba nibamenye ko tubatekereza n'abandi bari mu bihugu binyuranye n'abajya bamenya ko tutabibagirwa icyo nongera kongeraho ni ukwibutsa bariya abantu bafite ya myaka nakubwiye imyaka 18 kugeza ku 50 bagomba kugira icyo bita responsabilite
Dushaka kutuvuga iki ibifaransa responsibility ni iki mu kinyarwanda? Ibyo nibyo byose ni batabyumvise babyumve batyo. Bamenye ko bafite responsibility. Bamenye ko bafite ibyo bita mu cyongereza responsibility. Kugira ngo bubake igihugu cyabo bafatanye runana nta gukebaguze ngo hari abahutu n'abatutsi ngo bari mu gihugu ngo bazamarana abandi babishye ngo bahutu bazatumara ngo bareke dukomeze twitegekire ngo babeho ngo demokarasi garanti nta demokarasi garanti mu gihugu hagomba kubaho ubwumvikane bukomeye bw'ingufu abantu bakubaka igihugu cyabo ntabwo nabivuga birenzeho ndagira ngo mbashimire kuba mwampaye ijambo no gukomeza kuvuga gutya rimwe na rimwe hari abantu benshi ngora cyane nkamwe nawe namvuga nkanuye amaso gutya ubundi ntabwo nkunze kubigira ariko rero hari ibibazo bimwe ndashobora gusubiza ntabikoze murakoze cyane murakoze.